The cure for the church. Umutuvura icyaha numwe ni ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Nibwo tubabwira. Yesu ashimwe. Amen. Haleluya. Amen. Ndanezerewe cyane kuba muri itero. Abaye imana baye ngo sanje ijambo ry'Imana. Ndayashimiye, nshimiye Imana. Imana ihabwe icyubahiro cyane. Nari mbakumbuye, nari mperutse hano mu minsi yashize, ariko nubwo nishimiye iminsi ishobora kuba igera mu myaka. Ariko ndashimira Umwami ko yongeye kuntuza namwe mukomeye, mugihura mugasenga, mugifite ishyaka mu mitima yanyu yo kujambo ry'Imana. Mwese Imana ihabwe icyubahiro. Nihuse ndatinze navuga amazina gusa nitwa Pierre Celestin umugore n'abana babiri amatorero yose nasubiye muri izo ntumwa beza iki cyumweru hari n'aho ndi kwigisha muri burakeye nimwakire izo ntasha zose mu izina rya Yesu bavandimwe rero ndagira ngo ndasaba akantu mbere y'uko nsoma icyanditswe umwami Imana abaye kujya mu magambo ndagira ngo muse n'abatekereza ku ndirimbo ya 69 ivuga ngo nk'uko Mose yamanitse inzoka ku giti noneho ngo abayirebye ho bose ngo abarembejwe n'urusobe rw'inzoka bayirebaho bagace ngo niko na Yesu yagombaga kumanikwa ku musaraba kugira ngo umureze ahungukire uhoraho ndagira ngo wenda n'ubwo mutahuka maze nsome icyanditse umwami yabaye nanjye mu izina rya Yesu haleluya nk'uko Mose yamanitse inzoka nk'uko Mose yamanitse inzoka ku giti abane mbe mbe bagaciro muri
Kristo mwana w'Imana ari umwami w'isabato kugira ngo awuhure
umuntu aruhuka narimwe byabaye kuri Kristo mu rugendo rwe murabizi ko yatangiye urugendo ava mu gihugu cy'abantu cyane mu gihugu ashaka kwerekeza mu rurembo rwa Siyo ariko ava iwe mu rugo hirya ari mu mutwaro w'ibyaha umuri ku mutima yarananiwe arawirukana abantu bakamureba nicyo bamugana akavuga ngo habe wakoba nimubyihore namara amashe kujya mu ijuru ariko yakora mu bitugu akumva umutwaro mbega gukorera imana wikoreye umutwaro ukuntu birushaho biravuna biravuna nicyo kubeza kabaho asaza arirwana nabwo n'umutwaro mwiza ariko mu mutima akirundi ijambo mbwiriza mutuma yakubwiye akavuga ngo wiruke kimwe n'amaguru ntureba inyuma yari yakubwiye ijambo riri muri Luka yamaguru ni inde mbwiriza afashe isuka ngo arebe inyuma arambura amenyo ngo arebe inyuma turebe n'abajya gushyingura urebe turashyingura abapfu babo ariko bajya kurushyingura amwe bashaka ngo tugendane aragenda ariko wihishwe neza biratubwira ngo barananirwa akagera ananiwe akitura hasi ariko arihabwa avuga n'umugabo bita nicirisha amategeko ngo yari agiye kwinjira ahantu ku gasozi bita biwani ngo aho ngaho muri ako gasozi ngo niho yari bubona irembo kuko mubwiriza butumwa murahagira yaravuze ngo dore nugenda muri iyi nzira ugende witegereje kuri kariya gasozi ahantu uri bubona itahazi ahantu byanditse ni muri zaburi ijana na cumi n'icyenda yaravuga ijambo ryawe mwana nitabaza iri muri nshira ibirenge cyane yandi magambo muri iyi nzira ntituyoborwa n'ubuhanuzi ntituyoborwa n'ubuhamya abantu baza bakatubwira ngo yabanye n'umuntu ngo yari ameze gutya ibyo ntitubizi turebye ibyo tutubwire ibyanditswe dukeneye ubuhamya bw'ibya Yesu n'ahantu batubwira n'ibitarabaye kugira ngo batwemeze dukeneye ubuhamya bw'umuntu wapfuye agasuka niwe Yesu mu ijambo rye niyo mvuga ngo mugende uyobowe gusa na ririya tabaza ugende uri kuri iki ntihagire umuntu ukuyobya kuko inzira yayo itabaza riri niyo yonyine igororotse idakebuke ugende werekeza ku itabaza bavandimwe mwakijijwe dore niba mwarafashe umwanzuro wo gukurikira Yesu nimuve mu bindi mujye ku ijambo ry'Imana ijambo gusa sikirita aro inzandiko ntera gusa nibyo bibasha kuyobora muzahe n'ubuhanuzi bw'iki gihe burimo abanyabinyoma burimo abahanzi burimo abapfumu burimo ibintu byinshi ikintu kimwe kiraga kivangiwe ni ibyanditswe bye mukwiriye kumva ibyanditswe bye biryoshye ari imana iba ivuga ari yo yavuye mu ijuru ikazima kugira muve kwa hame mbese ko nk'uko ubundi watekereza uburyo imana imanutse imanutse muri iki cyumba twicaye ukumva uburyo zaba bikomeye ngo ni nako ukwiriye gutekereza ibyanditswe bye iyi ni imvugo y'imana ntabwo duca bugufi gusa kuko twumvise umuhanzi uvuze ngo ni mu nzu ariko ni kujya no mu ijambo utangire kumwe natwe tubwire ngo ni umuyobo nizo n'uwo muhanzi uzahura agahanura bihura n'ibyanditswe bye tumuteka amatwi ariko kuki tugira akantu ko kubaha umuntu yavuze ngo yavuze ariko umuntu yaba gusoma ibyanditswe kumva ni ibisanzwe iri ni ijambo ry'iki ni imana yari iri mu ntoki ze ziri kuvuga ni iyi ni imvuga mu cyatsi muyandi magambo wakabaye utanategereje kuba muhanuriye ni iwawe ukagira parikositate wowe n'umugore wawe n'abana ukajya mwica mu ntoki mukumva imana iri kuvugana nawe umuntu wayishyuriwe iki mu rugo rwe ahagira iteraniro mu cyumba cye ahagira iteraniro muri saro ye ahagira iteraniro agahora yumva ari kuganira n'imana kubera ibyanditswe bye abantu ndabigize mujye mwumva ijambo ry'imana nta handi imana iri imbere yabo muri mu bwanyi mushyirinda agenda yiruka ariko ahura n'umugabo muri witwa mwicirisha amategeko aramuyobya ntiyamunyuza kuri ka gasozi ka biwani ahari yari itarasi yagombaga kunyuraho ryatabaza aho riri ahamuyobya kuko ati ntibibu uzamuka uyu musozi dore uriye cyane ni kwa murangiza ahubwo ntambika hano uca hano ni iwanjye ni mu gikingi cyanjye hano kwa mwicirisha amategeko ngo ahamura aha
niyongera gukurikira yatabaza ajya gukurikira mvugo nziza mvugo nziza ni umuhungu wamwigisha amategeko yajyaga ngo ayobesha abantu utugambo turyoshye n'imvugo nziza n'ubuhamya busa n'uburyoshye ariko akabacukura mu ijambo akabinjiza mu biti mwigisha amategeko ayobesha kristo gato amuyobeshereza kwa mvugo nziza amukura ku gasozi iruhande aho yakenera leta usanga ba kirisitu benshi bayobejwe n'ubuhanuzi n'imvugo nziza n'umuntu yatanze ubuhamya ngo yatubwiye ukuntu yavuye ikuzimu ngo murabona ko tubonye umuntu muri kwa mafuye mu iyerekwa ngo yibonye imana ugacomokoka mu byanditswe ukajya kubwira abantu bari kuvuga umuntu ajya agenda yakusenyera umuryango ngo yavuze ngo ibyanditswe ko bivuga ngo ni cyo gituma umugabo azaseka se nanjye bakibanira akaba bakamubiru nta kibatandukana batandukanwa n'urupfu cyangwa yesu agapfa ucomokoka mu byanditswe ute ku buryo umuntu akubwira ngo si uwawe dahari ibyanditswe rero ngo muzatandukanwa n'urupfu ariko umuhango uzabasha ati iravuze ngo si uwawe bituma ko wacomokotse byakaga ku mvugo ye imana iravuze ngo ubize aha ku bugingo buhoraho nibwo ibyanditswe bivuga ariko unatasa ntabwo indi ndamu izaguha ubugingo ntibumva ko ucomokotse mu byanditswe ukaba ugiye muri ibyo bintu ijambo rikavuga uwo yesu abonye akamuha agakiza aba amaze kumukorera derivance derivance yemewe niyo yesu akoreye umuntu akamusanga ahari akamuha agakiza akamuha ubugingo buhoraho akamuha umwuka we iyo niyo derivance ariko ni abakubesha ngwino njyane ni kuri abantu akakwinjiza mu cyumba agatangira gukorakora umwana gusengera rwose ahantu hose niyo niyo derivance ucomokotse mu byanditswe ukaba ugiye mu banyamitwe urabakizwa n'iki ayoswa gato na mwicisha amategeko bakomeza kwa mvugo nziza uzi ikintu byabaye mu mvugo nziza yatangiye kumugira inama y'uburyo ngo yakwikuraho uwo mutwaro muri ku bitugu mu buryo butandukanye n'ubwa yanze ihumanye nyirayo kuba yabiteganyije kubera ngo kuri sitade usengera kubera yanze n'inyota yo gushaka gukira ibyaha yagenda afite icyo kibazo cy'ibyo byaha ageze kwa mwigisha amategeko none se ni iki nakora ngo uyu mutwaro umve mu mvugo nziza atangira kumugira inama y'uko yakwikuraho uwo mutwaro bitandukanye na yanze kuko ijambo ry'imana ryavuga umutwaro ukuvaho gusa ari ugukubisa amaso y'umusaraba ariko niba utanyuze ku musaraba ahandi hose uri guca ntabwo uzakuvaho hanyuma umwe ubikora gutya atura musengere ibyo uzanye ibituro mu mikorere y'ibiri imana izajya ikubaha ariko ugacyatura kwa mbere kuva kane kikagaru utwaho tukagushyiramo ujya gushaka penetensiyo n'abagusare ariko bikaba umutima ugakomeza kuva gutya ikikubwira ko umutima ukiguhagaze iyo bakomeje ngo umuntu uzajya mu ijoro uriza kukumva ntiwajyayo uracyabifite umutima wawe uraho ngo umubwiriza butumwa aramukurikira aza kubona yayobejwe na mwigisha amategeko na mvugo nziza ngo yagiye amusanga umusozi wa wa undi musozi yanze gusanga ngo atangire kohereza ibintu bimeze nk'ibitare n'umugwira afite ubwoba ko agiye gupfa akuye kwa mwigisha amategeko ngo kandi ngo yarabigiye ubwoba bukomeye ngo kuko ntabwo kwa mwigisha amategeko ngo ataraba ageze ku rurembo rwe yagiye ashaka n'iki cyatumye abanyamadini bakuyoza n'iki cyatumye abantu z'imirimo bakuyoza n'iki cyatumye ababeshi bakuyoza n'iki cyatumye ubuhamya bw'abantu bukuyoza ntabwo nakwereka itabaza riri kuri nyamagasozi ntabwo nakwereka n'ijambo ariko ntizakurikira ibirenge byawe ngo yarakubise amashyi aravuga ngo birukanka ntugire ahandi utuze keretse ugeze kuri biriya rero ngo riri muri matayo karindwi nyamara mu ngero bw'intego zirukanke ririmo baki nubwo ari bake rero barajya ku rukiko noneho aravuga ngo intama nugera kuri gatabazi bahita ubonereho winjire uzi ikintu yakoze ngo yibutse kimwe n'amaguru kandi ubwo yongeye gusuhuza abantu ngo agera ku gasozi agaterera agafite ibibazo ngo abakuye ku irembo ngo yarabondaguye arakomanga cyane arakomanga n'umutwaro arakomanga n'umutwaro ngo
mwabaje kumukiriye ngo bamwinjije bavuga pa bimuta muri kacinga kuki bamusonekera ku cyuma cyiza aho yagombaga gukomeza kwa musobanuzi aho ha ejo bamaze ikibazo cya ntambara atese ikintu gitumye mwumvikaza mukaburira amafuba kandi ari njye wizanye ni ukubera iki umugabo mukuru rema avuga ati he waramumama avuga ati nta tusi ugize amahirwe iruhande rwiriwe hari dayimoni yitwa bezeru nijya yemera ko umuntu yinjira iyo agiye kwinjira atangiye gukoma baramurasa bakamurasa bakamurasa ati benshi bapfira bapfire bakaguma iruhande rwiriwe ariko batarigeze bagera ku musaruro ndakubwiye ko hari abantu benshi barasiwe bikora kandi bari kugusibwire ngwimana ishime ko ninjiye batandashe ndashimira yesu ko hari agakiza umwanzi ataraturasa ndashimira yesu ko hari agakiza ndashimira yesu ko hari agakiza ndashimira yesu ko hari agakiza abatarayobeje ntibakinyobeje utarayobeje ntakibayobeje reka mbabwire iri jambo rizabayobora si ikindi ni iri jambo ushyira umwuka we azafatanya n'iryo jambo ariko umwuka wera ntabwo ari ibintu umuntu yitegereje ngo ariko ni umwuka ivuze oya ntabwo ari cyo ngicyo bajya kukiyobora tubeshye ni ukugenzura ibyaguye ko bihora byanze kubera ijambo ko uwo mwuka w'ukuri ntazi azatsinda neza ariko noneho reka tubwire ngo aya magambo mabwire niwo mwuka niyandi magambo igisobanuro cya mwuka we ni ukuza asobanura icyo usanzwe biba ntabwo umwuka wera ni cyo unatitiyemo ngo irabwiye ngo uyubakirize oya ntabwo umwuka wera ni cyo umuntu ashaka kugira cya ngo irakuze ngo uyu mugore gutya aha aho ubakeretse niba tubigenze tugasanga ni umwuka utari kurwanya kuko umwuka ni uw'imana ijambo ni ikirima cyose ni icya kirisi niyo bituzuza ubanduye abareshya ngo yinjiye mu irembo yahise agenda akantu nshaka kubabwira noneho binjira ku kandi kantu ka kabiri ngo yaragiye numva bihugu ariko bafana ngo iyo nzira yiyemo ngo iragenda imerekeza ahantu ku gasozi ngo ariko mu mpinga zako hagati igiti cy'umusaza ngo yakima ngo hejuru ngo yarawuzamutse mu maso muvu ngo ariko aranezerwa kuko yari ari mu irembo ngo aragenda ngo ageze mu mpinga y'ako gasozi ngo ahabona igiti cy'umusaza ngo yitegereje ngo awurenze neza ngo awuramutswe ngo abone ishusho y'ubuhanga ngo awitegereze ngo abona ishusho y'ubuhanga ngo amaze kubibona ngo abonye ameze nk'umwana w'intama watawe ngo abonye kuri uwo musaza ngo yahise amanuka n'amafi indi nyuma yamaze ngo rero ngiye mbere wize ngo yashyize amafi hasi ngo ariko aramutumbira njya kugura amazi yesu yamaze ngo adutumbire nutumbira yesu zasa nawe uramutumbira bakakurenganya ukamutumbira bakakuvuga ukamutumbira bakakwita muri korari ukamutumbira bikageraho ugasa nawe ngo umara akomeza nawe witegereze ngo uko yari arimo kureba ngo ntabwo yamenye igihe umutwara muviriye ikintu yiyumvise ngo yagiye kuma yumva ikintu kikigoze cyane kimuboshye mu mutima kimuboshye mu mugongo kimuboshye mu bwonko kimuboshye mu marangamutima ngo yumva kiracitse kiracika ngo kiracika ngo yumva kirarekuye ngo kirarekuye ngo yumva amahoro adudumije ku ruzi Ura manu, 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 ura
yamukire ikintu kiba ku muntu wese umenye iki kiri kirasa yamukire kirasa n'umukire yabadepite kirasa n'umukozi wo mu rugo yabashoferi kirasa n'umunyonzi umuntu wese ugeze kumusaba ikintu kimuhaho n'iki ngo yumvishe uburyo umutwaye yumvishe uburyo umutunguye naho ariko ibikubwiye mu ngo amagara amanuka ngo rwamarira ngo hagati yesu mwanga umuyo wamutwara ولكن يجب ان يكون هناك اشياء اخرى
Vamos Cristo Barba de Jó,
noneho mwizerwa aba bari kumwibeshaho kandi ko bari kohereza kwa ngendanwa ولكن
ntiyongere kuvuga ngo uko nyinshi itegeko nzayibuka ahubwo ukareba kristo wakoresha kugira ngo ufate urugingo gatatu akakubohora mu bwoba bw'ubata bwo gutinyutse ukaba uyu munsi wose ngo uza wakubwira ntacyo ntiwaye aho ujya kohereza reka nsome ibyatsi nka biriya nka rusengero murebe urwandiko rwa mbere rw'abakoresha na gatatu kuko uyu mubiri ubaho ukwiriye kuzabikwa kutaho kandi uyu mubiri upfa ukwiriye kuzabikwa kudapfa ariko uyu ubora numara kwandikwa kutabora n'uyu upfa ukandikwa kudapfa nibwo azasohora rya jambo ngo urupfu rumeze no kunesha mu mwaka wa 2025 wa rupfu kunesha kwawe kuri wa rupfu urubabi rwawe kuri isaha nibwo rubonye urupfu kandi imbaraga z'ibyaha ni amategeko ariko imana ishimwe iduha kunesha kuko umwana wacu yesu kirisito atabona n'umuhungu urupfu mwangeza rukiza ni urupfu rufite uburyo butatu icyambere hari urupfu ingaruka y'icyaha ahubwo umubiri upfa ukagira isororo wese ruzakuzaho kandi hari urupfu no gutanga amarugero mva ku mwana aricyo cyabaye kuba ndabaze kujya ku giti umuntu wese akapfuruka ubwo busa rero imana bwavuyeho gatatu hari urupfu nk'igihano cy'icyaha ariko tumwite nko kugira ubuzima aho umwe rutabara umuriro ntuzime abanyabyaha bakazahara iteka rwose abantu bo guha imana nyamutunzi yerekeje amaze gutandukanya basa izo mpfu ukoresha ni mu buryo bw'ikitazi dukiza abavana ngo adukiza ubuvana bw'icyaha noneho ngo yamara kudukiza ubuvana bw'icyaha akaba tunapfuye kuri izo mpfu zose ni umwana ateye amabengeza ni uwo gukunda amakuru tumuzima ni uwo kwishimirwa iyo yatubwira ngo muri iyo operasiyo iyo yeza rwanda ubundi urupfu urupfu rufite ahantu rufata umuntu kugira ngo nirumwica ye gusuka urupfu iyo yatubwiye ngo rufite umwobo uruyuki ni akanyamaswa kagira umwobo iyo bakumye bakagushinga umwobo urwobo ruhita ruvamo hanyuma undi rukazamo akaba ntacyo kamutwara kuko urwobo rwasigaye ngo karuremere urupfu rero narwo rumeze nk'uruyuki rufite umwobo urwo rwobo rero yarakubwiye ngo ibyaha ni rwo mwobo rw'urupfu nyamara iyo urupfu rukomanze ugiye gupfa ukamenya ko ugiye gupfa watekereza umutima wawe ko ufite ibyaha uhita ugira ubwoba ukumanza umusasuka kubera ko ntabwo umuntu ufite ibyaha amasaha n'amasuka urubonye rw'urupfu rero rutera peyi rutuma umuntu apfa peyi igihe ni uko ari kureba akabona ntapfa ntarengisuke kubera isaha iramubwira ngo ishami ry'urupfu riri bufate muri icyo cyaha uheze mu mvu niyo mpamvu abakire bapfaga ntibasuke kubera yesu yari atamubwiye ariko amaze kubabwira abari bafite kwizera muri yarabasukanye kubera urupfu yarwaguye amenyo iyo uvuye mu gushinga we rugasanga muri ahantu n'icyaha uhita utembere uzabona abanyacyaha tubatembere abanyinshi tukabona ahantu agiye abagiye mu mubabaro w'iteka utarigeze kubaho umunyabyaha uvuye atizeye icyakamuherekeza nubwo yakagumye kubaho niyo mpamvu ijuru ry'abatizera ni isi ariko isi ni igihe ngo ubizere ijuru ry'abatizeye ni isi abatizeye ibyabo bibonera inama kuko iyo bapfuye baba binjiye mu mubabaro utarigeze kubaho ariko abizeye babazwa inama ariko iyo bapfuye baba baciye mu munezero we niyo mpamvu bapfa batera imigere twe tugapfa tugaha ubutabera nintu ntibagire gupfa nzakira ibyishimo bitavuba nzaba guhunga n'umwami yesu abandi hantu turi kujya hatandukanye biriya kugira ngo rero yesu ni ikintu yakoze urupfu n'ingaruka y'icyaha ntabwo yarukuyeho ahubwo yarwambuye amenyo yarukuye n'ubundi rwatera umubara yarukuye n'iyo peyi kubera rwakoze ikosa ryo gushinga amenyo kirisito kandi kirisito mu mubiri we ntacyake rubura aho dufata arese niyo mpamvu abayobozi bavuga ngo rwaramufashe ariko kumuherana ruramunanirwa ngo kubera ntacyake mu yandi magambo rwamushinze amenyo ku musaraba rumushinze amenyo
ufata ubuzima bwe bwacu ukabukombara n'umwe ari muri wowe ukabona ni nk'ikinyabwo yacyahindutse ikinyugunyu hanyuma bihuriye uwari umukamera w'umukungu ahinduka uguruka mu kirere mu mwuka mu yandi magambo urahinduka ugatera umugongo wawe ukizera Yesu ku musaraba ahantu wakuba w'ubuzima udafitanye isano n'ubwo waba waramukeneye ntabwo ari ibubeshya ngo warakijijwe ariko ukiri umunyamoko ukiri umunyarwanda ukiri umugome ukiri ntabwo urakizwa ukeneye kumva ngo ubata ko ukizere ukiva cya kabiri ese waba watuye kubata bw'amatege wibwira ko hari icyo wakora ukemera mu maso y'imana ntacyo igituma twemera ni uko twemera umurimo Yesu yakoze ku musaraba tugahabwa ubugingo buhoraho isezerano ry'amategeko ryarabananiye baratsindwa bahinduka ibivume imana igirana natwe irindi sezerano tudahabwa irigiranye na kirisito iravuga ngo nyemerera kirisito yemeye kujya kubabwira imana yemera ko izatsindishiriza abizera itari iby'amategeko ahubwo cy'ubugingo buhoraho uva ku kwizera imana ikamuhoraho ngo bukira kandi ikamuha mwuka we kugira ngo abe watsinda ibyaha byamutsinda icyanyuma wanatuwe tubanza ko dutinya urupfu ku buryo uyu munsi ubaho wumva n'itariki yo gupfa nta kintu utwara imana iguhe ku mubyo bintu niba atari ko bimeze gusa n'uhaguruka ariko bisenge niho wumvishe ibyo bintu atari ko bimeze si ngombwa rwose ngo tugusubize mu mazi oya ntabwo ngo tugusubize kubatiza oya ntabwo ari inzu kubatiza n'umugore aho nyinshi ariko wowe umutima wumvishe inzu bitatu utari urashyikira ariko ukeneye ko nta akugishuri ugiye kwaka uvuze induru nka wa mugabo w'ikirere uvuge na ba perezida w'ibihumbi ikaba n'ikirere uvuge ngo mwene na mutima utabaze na yako ariya koci uvuge ngo mwaka si mure ko utabaye mu gihe uririmbe nka wa mwirinzi ngo uko ugendera abandi nanjye munsi haguruka n'icyo bintu bitatu ibyo byifuzo bitatu usenga usabe ku mwana si igihugu imbabazi si uburangizi kuzanira ahubwo isera icyo kirimo yakoze isera ni umusaraba isera ko yakize hanyuma uhabwe imbaraga zo kumenyera ubwo buntu bw'imana twagiye reka nsenge imana ndatange izina rya kirisito yose ndagushimire kubwira imvura ndagushimire kubw'abantu ndagushimire kubw'intama zawe ndagushimire kubw'abakije ndagushimire kubw'abantu bari bakiri muri imbaraga batarakize ndagushimira kuba atari hasi uyu murimo w'umuntu w'imana ariko ushushure uyu murimo w'umunani ndagushimira kuba ijambo ryawe ndagushimira kuba agakiza kawe ndagushimira kuba umurimo wawe wo gusara ndagushimire wapfuye ukazuka ndamwishe cyane batagusoma agakaba ubwo ariko mwanya wanjye yesu uciye kugira igaraniro uvuze inkuru nziza y'umusaraba ndagutabaje nawe humura amaso yabo babone humura imitima yabo bakunde ishyura ubutumwa bwiza ishyura n'ubuntu bw'imana ishyura n'umutima yabo bereke umusaraba babereke umusaraba bawurangurire amaso bawutegere amaboko izari barekure nibe mu byambaye bazane mu nzira y'ibigorogoro dore ko bamwe nta bwenge bageze mu irembo rifunganye bageze ku musaraba bageze ku musaraba bageze ku musaraba ngo ibumbikira bibaha
ولكنك تجد انك